wonkurikira cyangwa se wonteza amatwi iteka ryose ora wibaza iki kibazo kubera iki abakobwa bakunda abasore barebare. Icyo ni ikibazo wibaza ndetse si we gusa ukibaza, buri muntu wese arakibaza, kandi koko ni ingenzi, bigomba no kuba byakibazwa koko. No kubera iki ushobora kuvuga ngo ntabwo ari abakobwa bose babigenza gutyo? Ndabizi neza cyane niko bimeze, ariko kabone nubwo atari abakobwa bose, ariko abenshi muri bo bakora ibyo bintu, bakunda abasore barebare kuruta abasore bagufi. Haba hari impamvu, hari igituma ibyo bibaho kuruta ibindi. Umukobwa cyangwa se umugore wese akoresha uburebure bw'umugabo mu gihe agiye kuba yavuga umugabo akunze cyangwa se umusore akunze. Icyo kintu ni ikintu kimeze nk'aho ari cyo gihuriweho n'abakobwa benshi, kandi gitangaje cyane. Nta na rimwe azavuga ngo umusore atsumba, teka ryose najya kuvuga azavuga umusore byibuze unsumba izi metero, ariko byibuze amusumba. Mu bushakashatsi bwakozwe na Rice University na North Texas University bwerekanye yuko abagabo 455 n'abagore 470 babakoresheje ubushakashatsi bababaza ubuzima bwabo bwa buri munsi bwo kudatinga cyangwa se guteretana cyangwa se bajya mu rukundo bigendeye ku marangamutima yabo. Ubushakashatsi data zavuyemo zerekanye yuko abagabo 13.5% bashaka kuba batereta abakobwa, ariko abo bakobwa bakaba ari bagufi kuri bo. Bitangaje cyane kuko abakobwa bo 48.9% bavuze ko bateretana n'abasore barebare babasumba, bivuze ko abenshi bose bifuzaga guteretana n'abasore byibuze babasumba, kubera ko nta mukobwa ukunda umusore uri munsi yiwe. Hakaba hari ikindi kigo mpuzamahanga cyakoze ubundi bushakashatsi, icyo kigo kikitwa Opinion Matter Found, bwerekanye yuko uburebure cyangwa se uko umuntu areshya ari cyo kintu gikoreshwa kibeshywa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Abantu babikora kubera iki? Barabizi neza ko kugira ngo ube umuntu mwiza ukurura igitsina gore cyangwa se ukurura igitsina gabo, bakunda abantu barebare. Akaba ariyo mpamvu abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bifotoza ariko amafoto yabo ukabona ni maremare cyane kuruta uko bameze. Icyo kintu kikaza ari cyo cya kabiri abantu bagenderaho cyane bagiye guhitamo. Ikintu kiza ku mwanya wa mbere mu gihe umuntu agiye kuba yahitamo, ndetse icyo kintu ni akazi. Akazi kenshi cyane bagendera ku burebure kugira ngo baguhe akazi runaka, kubera ko nko mu Buhinde hari metero utabugejejeho batakwemera kuba wajya mu gisirikare. N'indi mirimo itandukanye saho gusa, hari n'indi mirimo itakwemera kuba wayikora uri mugufi muri serivisi runaka cyangwa se ugiye kwakira abantu runaka. Physical appearance yawe rimwe na rimwe hari igihe ikonta cyane, ikaza ku mwanya wa mbere. Ubwo bushakashatsi bwose nibwo bwaje kwerekana ko abagore bose aho bava bakagera cyangwa se abakobwa bose aho bava bakagera bakunda abasore babasumba, abasore barebare. Uretse ko tunirengagije ibyo ngibyo, n'ubushakashatsi bwerekana neza ko iteka ryose abagabo ari bo benshi barebare kuruta abagore. Kenshi cyane abagabo ari barebare cyane kuruta abakobwa, ariko n'ibisanzwe turetse n'ibyo ngibyo ni nako bimeze. Abakobwa bose aho bava bakagera bahitamo abasore barebare. Sinzi nimba kera mwibuka abantu bize ku mashuri akenshi cyane iyo bavugaga ngo uhitamo umuntu mugiye kuba mwakorana iki kintu, abana bateye rwose ubona batazi n'ibyo ngibyo. Akenshi cyane abo bana bahitagamo abantu barebare basumba cyane abo bari ku ruhande rumwe, kubera ko abo bantu barebare nibo bababonagamo ibintu byinshi cyane kuruta ba bandi bagufi. Uno munsi muri video yacu tugiye kuba twarebera hamwe ibintu bimwe bituma abagore bakunda abasore barebare cyane kuruta ko bakunda abasore bagufi. Nimba uri mushyashya kuri channel yacu, ndakwibutsa ko channel yacu bayita Oliver Haregra, naho ikiganiro bakacyita Isi n'abantu. Ntibagirwa gukanda subscribe kugira ngo tuze tubana muri content ngizi zinyuraho buri munsi. Ikintu kiza imbere ya byose ku mpamvu abagore bashobora kuba bahitamo umusore muremure cyane kuruta umugufi kugira ngo bakundane cyangwa se bajye mu mubano, abagore bizera neza ko umusore muremure ari we muntu ushobora kuba yavuga ijwi cyangwa se akavuga ijambo, iryo jambo rikubahwa bitewe n'uwarivuze. Ibyo ngibyo rero iyo umukobwa abyumvishe cyangwa se abibonye gutyo, nta kindi kintu ahita atekereza. Ahita atekereza abana biwe n'ahazaza h'abana biwe, abashaka protection cyangwa se abazamukomoka kuba ari abantu bagaragara ndetse abantu bafatika. Niyo mpamvu rero we yumva neza ko ibyo bintu nta handi azigera bibona uretse kujya ku uwo muntu nyine ufite ibisanira by'ibyo bintu, kugira ngo byibuze nawe azagira abana bameze nk'uwo muntu. Ibyo bikajyana cyane n'uburyo abantu bafatana muri sosiyete. Muri sosiyete ubusanga abantu barebare aribo bantu bashobora kuba bavuga ngo uyu muntu aratinyitse cyane kuruta wa muntu mugufi.
abantu barebare bakaba bafatwa nk'ahari abantu bakomeye bari faster ndetse babanyabwenge cyane bitewe n'uburyo bagaragara n'igitinyiro baba bafite muri sosiyete batuyemo. Abagore cyangwa se igitsina gore kibona ibyiza byinshi cyane kuruta ibibi mu musore muremure. Ukuri guhari ntabwo umugore abona umusore muremure kuba amukurura amarangamutima ari uko ameze nyine cyangwa se hari ikindi kindi. Ahubwo nabo usanga ariko bameze nyine ni bya bintu usanga byaragiye bihererikanywa muri famiye cyangwa se ugasanga sosiyete runaka ifite uburyo yubatse ibintu byabyo ndetse ibyo bintu bigakurikirana ibinyejana. Ni kwa kundi baba barishyizemo ngo umuntu muremure azabasha kuba yarinda umuryango wiwe ndetse azatanga umuryango uzamukomokaho nawe mwiza w'abantu barebare nkawe kubera abateka cyangwa se ikindi kindi. Nicyo kindi kindi bagenderaho ariko ubundi yaba umuntu mugufi yaba umuntu muremure ubusanga bose functioning ari zimwe zose. Ugasanga rimwe na rimwe n'abantu bagufi bakora ibintu byinshi ndetse byiza biteza imbere imiryango yabo kuruta abantu barebare. Ariko nanone ibyo ngibyo ntibikureho ko abantu barebare bakundwa n'igitsina gore cyane kuruta uko abagufi bakundwa n'igitsina gore. Ikindi cya kabiri gishobora kuba cyatuma umugore akwitamo umugabo muremure kuruta umugabo mugufi nuko umugabo muremure atuma neza umugore yumva neza ko ari umugore nyine. Buriya uzarebe muri karakteri y'abagore, abagore bose baba bashaka kuba baba abana, bashaka kuba abantu nyine bitaweho barindwa. Rero kumva ko yarindwa yumva neza ko ubwo burinzi akeneye n'ahandi azabukura, akeneye umuntu nyine ku buryo umugore azajya hagira kumva arisanzuye, kumva nyine afite ikintu kimukingira ikibaba muri bagenzi be w'uburyo bamuvuga, ku buryo nyine azajya agira avuga ufite umugabo muremure mwiza. Ibintu nk'ibyo ngibyo akumva nibyo bintu ari preference yabyo kuruta uko azagenda bari ku mugabo mugufi. Rero ibyo byiyumviro byo guhora bumva ari batoya byo kuba bumva nyine barinzwe n'ahandi babumva babisanga nyine babumva babisanga ku musore muremure. Ibi birashoboka cyane ku abagore bose bashobora kuba batabihuriyeho, hari undi ubyumva ukuntu gutandukanye n'uku nguku, gusa abenshi muri bo ibi nibyo bagenderaho bajya kuba bahitamo umuntu bazabana. Kabone nubwo umugabo ataba ari muremure cyane by'ikirenga nyine ngo abe ari hejuru cyane kuruta umugore, ariko byibuze umugabo uko yaba areshya kose ariko asumba umugore, icyo gihe aba yumva neza nyine ko umugore we ari comfortable, yumva neza ameze neza afitinga uwo nguwo ari we yaremewe. Icya gatatu, umusore muremure usumba umugore akenshi cyane cyangwa se umukobwa bakundana aba yumva neza ko afite confidence. Icya gatatu, umusore muremure usumba umukobwa akenshi cyane abakobwa cyangwa se igitsina gore kimubonamo nk'umuntu ufite confidence mu bintu bye byose akora. Uburyo agaragara buri kimwe cyose nyine baba babona afite confidence kuruta cyane wa muntu mugufi. Kabone nubwo ataba yifite ariko still umugore we aramureba akamubona mwiyo confidence. Ariko nanone kuba muremure hari igihe biba bidahagije bitewe n'uri muramureba. Hari ukuba uri muremure ariko nanone utari umuntu w'ibigango cyane, ugasanga nanone umukobwa runaka akunda muremure ariko ufite ibigango. Bivuze ko buri kintu cyose buri muntu wese aba afite ikintu aprefera. Hari ukunda umuntu muremure ariko udafite ibigango uri uringaniye, hari undi nanone umukunda ariko afite ibigango ari umuntu nyine ugaragara. Bivuze ko bose bahuriye ku kintu kimwe, ni muremure ariko izindi features z'uwo mugabo zikaza nyuma, ariko byibuze ya mbere yamaze kuba yakemuka nyine ari muremure. Abagore babona nyine ari umugabo ushobora kuba yafata inshingano ngo azishobore. Uburyo agaragara physical appearance ye bavuga ko uno muntu birashoboka cyane ko ashobora kuba yafata inshingano akazigenza neza z'urugo nyine, kubera ko uburyo agaragara n'uburyo agaragara nyine imbere y'abandi yerekana cyane, kuko umugore akunda ibyo abona, ibyo atabona nyine ntabwo ababibona. Igitsina gore umuntu wese kibona ko ari umuntu w'imbaraga ndetse umuntu ufite confidence muri we, uwo muntu ahava akagera igitsina gore aho kiva kikagera cyose kizifuza uwo muntu, kubera ko uwo muntu ababona nyine hari ibintu byinshi yakora. Akenshi cyane iyo bigeze ku iyo level abantu barebare nibo usanga badominye muri iyo kategori cyane kuruta abantu bagufi. Icya kane, umuntu muremure atuma umugore yumva afite umutekano wuzuye, nta kintu kibaho ku isi cyamunyeganyiza. Kubera ko abagore bizera neza ko umuntu muremure akenshi cyane abakomeye bafite imbaraga, kandi buriya biterwa. Akenshi cyane abantu barebare bagaragara nk'abantu bakomeye, kuba umureba umurebera hejuru biba bihagije kumva neza ko nta kindi kintu gishobora kuba cyaguhungabanya mu gihe uri kumwe n'uwo muntu. Ibyo bigatuma neza bumva neza ko umuntu afite imbaraga z'ikirenga cyane, ku buryo adashobora kuba yahungabanywa cyane.
ndetse akaba ari wa muntu uhabwa agaciro, ariko nanone sosiyete ikabimuha agaciro nyine. Kubera ko nkuko nabivuze ntangira, ni ibintu bimeze nk'aho byubatswe byashyizwe mu mitwe y'abantu, bigoye cyane ko abantu babihindura n'imyumvire. Kubera ko abagore bakunda ko bagenzi babo babona ko ari abantu bameze neza, gufatana ikiganza n'uwo muntu muremure nubwo bagenda mu nzira aba yumva neza ari proud, aba yumva neza buri muntu wese umubona ari bivuge ngo cyakoze uriya muntu yahisemo neza. Ibyo nabyo bigatuma bamwe mu basore bamaze kuba babimenye neza ko ari barebare, ugasanga babigize turufu akaba ari cyo kintu bakoresha, ariko nyine atari ko byagakwiye kuba byamira. Ariko umugore wese ahava akagira abakeneye umugabo warinda umuryango wiwe, akarinda abana biwe, akamenya neza ko umuryango umeze neza. Bagore benshi rero icyo cyizere bagiye abasore barebare kuruta abagufi. Umukobwa rero iyo ari kumwe n'umusore umusumba aba yumva neza ko ari nka apartment, ariko iyo apartment irimo ibyumba byinshi yisanzuriramo kuruta wa wundi asumba. Kuko uwo asumba niyo bagendana mu nzira uba ubona neza adashaka ko abantu bamubonana nawe, ubona yamuhaye intera, ubona nyine ari ibintu bitari ku murongo. Ikintu cya gatanu gituma abagore bakunda cyane abasore barebare ni imbuga nkoranyambaga. Abasore barebare aho bava bakagera bakaba bashimira imbuga nkoranyambaga, kubera imbuga nkoranyambaga zabakoreye akazi, zerekanye neza ko abantu barebare ari bo bantu nyine bibitangaza. Kubera kuretse n'ibyo ngibyo, abantu bakina amafilime cyangwa se buri gikorwa cyose kiba gituma abantu bakireba cyane, ubusanga main actor cyangwa se umuntu ukora ibintu by'akataraboneka ari umuntu muremure. Ibyo bikabuha icyizere muri rubanda, ndetse abantu bose bagakura bumva neza ko bagomba gukora nka wa muntu, bagomba kugira ngo babone ibyiza nk'ibyo wa muntu uri muri ya filime cyangwa se main character. Bagomba gushaka umuntu muremure nyine ufitinga byibuze ijya kureshya nawe. Kubera ko nureba buri filime yose cyangwa se buri couple yakoreshejwe muri filime, always uzasanga umusore ari umusore muremure, umusore umeze neza rwose udafite inenge. Biraguye cyane ko uyu mushoramari azigera afata umukobwa cyangwa se umusore mugufi ngo abari bajya gukoresha. Buri mukobwa wese aba afite ibyifuzo byo guteretana n'umuhungu ushobora kuba yamusoma ku gahanga. Kubera ko umuhungu mugufi usumbwa n'umukobwa, biraguye cyane ko azigera asoma ku gahanga k'umukobwa asumba, keretse umukobwa namanuka agaca bugufi kandi biravunanye. Byiza cyane barabikunda, bakunda gusumbwa ku gahanga. Ubusanga ari ibintu bigishijwe ndetse kuva mu bwana bwabo, ni ibintu byabagiye mu mutwe kuva bakiri batoya, guhera kuri katuni barebaga ukageza kuri buri kimwe cyose mu biganiro mu masho yose. Baba basanga abantu barebare cyangwa se ibintu binini cyane birebire bibasumba ari byo bintu ubona nyine bihabwa imbaraga cyane, yaba katuni karakta nziza ukabona ni karakta y'umuntu muremure. Teka ryose ibyo bigakurura nyine kuba umuntu yakunda umuntu muremure cyane kuruta uko aprefera umugufi. Icya gatandatu, abakobwa bose baba bava bakagera cyangwa se igitsina gore gikunda abagabo barebare, kubera ko abagore bakunda kwambara inkweto za high heels cyangwa se inkweto zimeze nk'ari ndende zibagira barebare. Ibi ngibi ntabwo ari kuri buri bagore bose, ntabwo ari kuri buri mugore wese ngo nuko akunda kwambara heels cyangwa se high heels, ariko nanone benshi muri bo mubare mwinshi abagore bakunda kuba bakambara high heels kuko bazifata nk'aho ari inkweto zituma bagaragara neza ndetse zigaragaza ubutunzi n'umurimbo kuri bo. Ngaho ibaze kuba wambaye high heels kuzambara wumva neza ko uberewe nyine ukumva uruzuye noneho ufite n'umugabo muremure. Ibyo ngibyo nibyo bituma buri mugore wese yumva neza ko agomba kuba yateretana n'umusore muremure cyangwa se umugabo muremure. Umugore aba yumva kuko ari umugore kandi akumva neza ko atonnye ari kumwe n'umuntu umukingira ikibaba. Nta mugore wumva ko nta mugore ushaka kuba umuntu mukuru, akenshi cyane baba bumva bashaka kuba nyine bari muri under commandment y'umugabo wabo, kumva umugabo wabo yabatonesha nyine akabafata nk'abana. Bigoye cyane kuzigira abona nyine umugore ukunda umugabo, umugabo nawe umeze nk'aho ari mutoya cyangwa se umugore akaba ameze nk'aho ari we muremure k'uwo mugabo. Ariko nanone igisekeje kidatangaje cyane, ubushakashatsi bwerekana ko abagore badakunda abagabo barebare cyane, b'abagabo usanga ari barebare cyane bikabije. Abantu barebare tuba tuvuga abagore bakunda ni abagabo babasumbaho gatoya bidakabije cyane, bya bindi usanga umuntu umwe ni muremure undi hoya wangana byibuze ugasanga ni nka santimetero 30 santimetero 40 hafi aho ngaho ariko bitarengeje santimetero 50.
umugabo ufite confidence cyangwa se ugaragara nk'ufite confidence bituma umugore yumva ari secure ndetse afite umutekano wuzuye. Umugabo utuma bumva nyine ari abagore, utuma bumva ari abantu bakunzwe. Umugabo none uko bari muremure none anakundwa kaza amataba bya amavuta ku mugore. Mu magambo makeya icyo twavuga, buri mugore wese ahava akagira. Ubushakashatsi bwerekana neza ko bakunda umugabo ushobora kuba yabizeza umutekano cyangwa se kumva ko bari kumwe n'umugabo bakumva ko bari safe, bakumva neza ko bafite protection ihagije. Nanone bakareba cyane ku nyungu z'abana babo, bakitegereza cyane, bakumva neza ko abana babo bagomba kuba nabo ari abantu beza ndetse barebare bagaragara, ku buryo buri muntu wese azajya amubona kuva ufite abana beza barebare. Icyo kintu nicyo kintu umugore wese abarwanira, abagore kikabakururira ku bagabo barebare kuko bashaka ngo umuryango wabo ugire jeni cyangwa se uruhererekane rw'abantu barebare bafatika. Kugira ngo babigireho rero nabwo usanga ba bakobwa bagufi baba bajya gushaka byibuze abasore babasumba, kuko nta mukobwa mugufi uzigira ushaka umusore asumba, kuko azavuga ngo ubungubu bizagenda guta abana banjye, bizagenda guta abana banjye bazaba barecya gutya. Ibyo ntabwo ari byo bashaka, bashaka byibuze abana bazabakomokaho bazabe nabo ari abantu barebare. Mwakoze kubana ndetse mugakurikirana ikiganiro cy'isi n'abantu, bwari ubusesenguzi ku mpamvu abagore bakunda abagabo barebare kuruta abagabo bagufi. Mwakoze kubana nanjye, tuburane mu biganiro bindi biri buze kuba byakurikira. Nk'uko mubizi njye gutegurira ndetse nkanakugezaho, ndi Oliver Regra. Ikiganiro ni isi n'abantu.